Yeah, yes guys, mumeze mutese? Twizere ko mumeze neza cyane. Nk'ibisanzwe rero, iyi ni UR Update ikomeza kugenda ibagezaho amakuru aba ari kugenda acicikana, cyane cyane ku bantu baba bashaka kuziga muri Kaminuza Nkuru y'Igihugu, University of Rwanda. So nkusaba, niba nawe uri muri uwo murongo wo mu bashaka kuziga Kaminuza y'u Rwanda cyangwa se basanzwe bahiga, bakeneye andi makuru agiye atandukanye kuri yo, ko wabanza ugakora subscribe mbere y'uko dukomeza cyangwa ukomeza kureba iyi video. So rero dukoze iyi video tugira ngo tubasobanurire birambuye ku by'iri tangazo University of Rwanda yasohoye. Ngira ngo nk'uko mubibona muri screen zanyu, University of Rwanda ikaba yamaze gusohora itangazo ihamagarira abantu bashaka kwiga iby'ubuvuzi bw'amenyo no kubaga ko application izatangira ku itariki 17 kugera ku itariki 30 z'ukwa gatatu 2025. Bivuze iki rero? Bivuze ko umuntu wese wifuza kwiga bino bintu, akaba yarize MCB cyangwa se PCB, afite amanota ari hejuru ya 70%, ubwo ni ukuvuga guhera kuri 70 kuzamura, ko yaba yisuganya neza iyi tariki ya 17, ubwo ni kuwa mbere w'igitaha, yagera agahita akora application mu wa mbere, dore yuko banabivuze yuko iyi myanya cyangwa se muri izi porogaramu ziba zishakwa n'abantu benshi ariko imyanya ari mikeya. Bivuze yuko ugomba guhora witeguye kugira ngo application zigitangira zikore mu ba mbere, niba ushaka ko wazaba umunyamahirwe ufatwa muri izi faculté zashyizwe hanze z'ubuvuzi. Kandi namwe abantu bashaka kwiga education, cyane cyane mu bintu byo kwiga siporo, kwigisha ubwo siporo, niko bimeze, namwe application zanyu zizatangira ku itariki 17 kugera kuri 30. Bitavuze yuko n'abandi bahejwe, gusa habanza izi application mbere yuko izindi application ziba. So bivuze yuko namwe muzahita mukurikiraho nyuma yuko izi application zirangira. Mwaba mwitegura, wibuka gukora subscribe kugira ngo niziramuka zitangiye uzahite ubimenya mu ba mbere. So rero abantu babyifuza, mube mwitegura kabisa kugira ku wa mbere muzahite mubikora mu ba mbere. Tuzahita tubasharinga link wacaho ku batabizi, cyangwa se tukaba twabafasha mu bundi buryo. So mukomeze kugira ibihe byiza. Ayo niyo makuru twagiraga ngo tubasobanurire neza, ko video twe twakoze yabanje ntago ndakeka bisobanuraga neza. Gusa nuko igihari ari uko application za University of Rwanda kuva ku wa mbere zizaba zatangiye kandi zikurikirana. So murakoze, mugire ibihe byiza.